Yes, ikaze nanone kuri cano yacu twongeye kubifuriza kugira ibihe byiza turagarutse tuje kuganira kuri case ya Gasana Emmanuel wahoze yari guverineri w'intara y'Uburasirazuba yanayoboye intara y'Uburenge yanayoboye intara y'Amajyepfo ese yanakoze imirimo itandukanye mu gisirikare avamo wajya mu gipolisi kuko twakwibutsa ko mu gisirikare yabaye mu nzego z'iperereza z'igisirikare cyitwaga DMI avamo ahabwa ipeti rya Brigadier General. Abantu rero hano hanze bari kwibaza bati gute umuntu ufite iranka rya General ajya kuburanira mu nkiko za gisivile yewe akaba yanafungirwa mu nkiko zisanzwe z'abasivile zirimo abantu bakoze ibyaha bitandukanye umuntu avuga ko harimo ibyaha biciriritse namwe murabizi byaha biraba hanze kwiba gutukana kugira gute abantu rero bakabitekereza bati generali ni gute ashobora kuza gufungirwa muri izo gereza gute generali yaburanira mu rukiko rw'ibanze rwa Nyagatare gute ibi rero nibyo tugiye kuza gusobanura reka rero dutangira tugira tuti ubundi Gasana Emmanuel kuko mwabikurikiranye kuva ku munsi w'ejo waburana ni byaha ashinjwa bifitanye isano n'indonye havuga ko yakoresheje umuntu wari wamwatse service umuturage aramubwira ngo ajye kumukorera mu murima we azamuramo amazi ibintu byo bifite agaciro ka miliyoni 48 ariko abikora Gasana atamwishyuye yewe ntiyagira n'igiceri cy'i Burundi ndavuga ntiyagira n'icy'atanu amwishyura nubwo nyuma yaje gusa n'uwisubira akabwira uwo muntu ngo akuremo ibintu bye mu murima we umuntu akibaza kuki icyo gihe amubwiraga ngo abikuremo kuki atamwishyuye ntabwo umwuka bira yamusobanuriye Sawa reka rero dutangire kuri kesi yacu kuki ubundi Gasana agiye kuburanira mu nkiko zisanzwe kuki mu gihe yaba akatiwe gufunga iminsi 30 yafungirwa muri gereza zisanzwe z'abasivile kandi bishobora kurangira afungiwe muri gereza y'Inyagatare aha mbere rero uko tujya kure reka tubanze twumve umuvugizi w'igisirikare nawe ni Brigadier General Donald Rwivanga arasobanura uko ubundi umusirikare usezerewe mu gisirikare ataburanishwa uko bigenda uko afatwa uko bigenda uyu Brigadier General yavuga ko umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda RDF Ronald Rwivanga avuga ko wenda umusirikare uri muri Reserve Force ushobora kugira ibibazo bya discipline akaba yafatwa agafungwa mu buryo bwa gisirikare ariko iyo bigeze ku gihe cyo kuburanishwa kubera ko yaravuye mu gisirikare yaratakaje statut y'igisirikare ho ajya mu nkiko zisanzwe ubwo rero icyo kiba kivuyeho ko atafungirwa muri gereza za gisirikare gereza za gisirikare ziba zitandukanye n'iza gisivile hari ubuzima buba butandukanye ntago umuntu aba afunzwe kimwe imibereho biba bitandukanye urumva aho kuryama kurya iki biba bitandukanye ntago gereza za gisirikare kandi umuntu ufunzwe muri gereza za gisirikare aba afunzwe nk'umusirikare kuko ashobora kuba azagaruka gukomeza igisirikare urumva bakomeza kumufunga nk'umusirikare akora ya myitozo agira gute n'ubuzima butandukanye rero reka twumve kuri kese ya Gasana icyo umuvugizi wa gisirikare Ronald Rwivanga ayivugaho tugaruke bituruka ku cyo ushaka kumenya kuri uwo musirikare bari muri reserve babarirwa muri reserve n'iyo gihe cyose nyine nakenewe bashobora gukoreshwa mu kazi bisanzwe impamvu ariko bageze confusion iriya ya Gasana Emmanuel kwibaza ukuntu umuntu wo ku rwego rwa generali ashobora kuburanira ku nkiko zisanzwe akaba yanafungirwa muri gereza z'abasivile kubera ko yavuyemo cya mbere wakabaye ubaza polisi kwanza yagiye muri polisi wabanza ukabaza polisi polisi se ubundi ibyabo bikorwa nk'abandi bantu bose ibyo aba ari ho uhera ubwo umusirikare si yo mpamvu nkubaje ndetse ndaturuka ku muntu urimo kubaza niba ari umupolisi ubwo nibyo abapolisi bafite uburyo babazwa ubwo wabaza abapolisi bakagusobanura neza ariko n'ibisanzwe none se uri muri Reserve Force we bigenda gute bakigengwa n'inkiko za gisirikare cyangwa n'inkiko zisanzwe umusirikare uwo ari we wese yabarirwa aba ari umusirikare nyine iyo yagize ikibazo nk'icyo ngicyo n'uwa Reserve yesi baburanishwa mu nkiko za gisivile iyo babuze sitatasi ya gisirikare iyo batakaje sitatasi ya gisirikare baburanishwa mu nkiko za gisivile iranka ryaryo ryose iyo ariyo ryose rwose iyo bavuye mu gisirikare
ikintu dukunze gukora rimwe na rimwe iyo badukorera nko muri za rizavu na hehe agakora nk'ikintu cya indusitiri hari igihe bashobora kumufunga nyine nk'umusirikare ariko iyo bigeze mu nkiko buriya nta gushidikanya bagomba kuburanishwa mu nkiko za gisivili ngira ngo na polisi niko bimeze urumva gasana ibimuriwa n'ibya polisi cyane cyane kuko ariho yari ari ntabwo mu gisirikare uretse ko byose ari bimwe iyo ubaye umusivili Muramwumvise rero Ronald Rwivanga ibyo avuga kuri umusirikare wasezerewe mu gihe cyo kuburanishwa cyangwa igihe yakoze icyaha uko afatwa. Ubundi umuntu yakwibaza nk'uko Ronald Rwivanga bivuze kuko mu busanzwe Gasana avuye mu gisirikare za 2008-2009 ajya mu gipolisi abapolisi bo baburanishwa n'inkiko zisanzwe ubusanzwe inkiko zisanzwe za gisivili ariko akabamo akantu kavuga ko umupolisi ukoze icyo cyaha kugira ajya kuburanishwa ishami rishinzwe discipline mu gipolisi bagita PDI rirabanza rikakwirukana rikagushinja amakosa rikakwirukana mu gipolisi ukabona gufatwa ukajya kuburanira mu nkiko z'ibanze n'izisumbuye bitewe n'icyaha ushinjwa ariko utakiri umupolisi umwenda abapolisi n'imbunda warabitanze ariko Gasana we si uko byagenze kuko muzi ko mbere y'ugatoya yuko afatwa yari yaramaze gusezererwa mu gipolisi ajya mu kiruhuko kizabukuru tubibutsa ko Gasana mu gipolisi ntabwo ari umupolisi usanzwe yari IGP usibye kuba IGP yari afite irindi ranka rikomeye rifitwe n'abantu batatu ubungubu CG Commissioner General iryo ranka rifitwe n'abantu batatu uyobora polisi ubu ngubu uwo yasimbuye Dan Munyuza na Gasana Emmanuel ubwo rero urumva ko niba iyo aza kuba ari umupolisi gusa yarasezerewe yaragiye mu kiruhuko cy'izabukuru kujya kuburanira mu rukiko rw'ibanze rwa Nyagatare ntabwo byari kuba abantu babyibazaho bati ko agiye kuburanishwa ko azafungirwa hehe ibyo byo ntabwo abantu bari kubyibazaho kuko n'ubundi ku bapolisi ntibimenyerewe ariko impamvu abantu babyibazaho umuntu ufite ipeti rya general brigadier general mu gisirikare cy'u Rwanda gute agiye gufunganwa n'abantu basanzwe hano batoraguye ku muhanda aha rero turagenda tureba uko Gasana yavuye mu gisirikare tunagendera kuko kuri biriya bibaze kuvugwa n'umuvugizi w'igisirikare Ronald Rwivanga hano hari stati yihariye iteka rya perezida rishyiraho stati yihariye y'abasirikare iyi stati mu ngingo yayo ya 45 n'iya 44 ivuga ibijyanye no kwimurwa mu cyiciro kimwe cya RDF iyo 44 ya 45 ikavuga kwimurirwa mu zindi nzego iya 44 reka tuyihorere kuko umusirikare kwimurirwa mu cyiciro kimwe cya RDF ibi byo n'iby'indani mu gisirikare ariko reka turebe noneho umusirikare yimuwe mu zindi nzego za leta ingingo ya 45 y'iriteka rya perezida ivuga ko umusirikare ashobora kwimurirwa bitari ibya burundu cyangwa bya burundu mu rundi rwego rwa leta aribyo byabaye kuri Gasana Emmanuel akurwa mu gisirikare amaze guhabwa ipeti rya brigadier general akajyanwa mu gipolisi kukiyobora ahangaha rero ushobora kwibaza n'ikibazo kirimo umuntu ashobora kwibaza ese yimuwe mu buryo bwa burundu cyangwa yimuwe mu buryo butari ubwa burundu ahangaha ni urucabana kukisubiza umuntu wese yakisubiza nkeka ku bantu bakurikira ibintu by'imipira nta mukinnyi nta kipe yatize umukinnyi ahantu cyangwa ikipe ngo imutire ahantu ajye kuba kapiteni wayo ntabwo Gasana yari kuba avuye mu gisirikare atijwe mu buryo butari ubwa burundu ngo ajye kuyobora igipolisi ubwo yaza kuba atijwe mu buryo butari ubwa burundu yari kuba umupolisi usanzwe ariko kuba yaragiyemo akakiyobora bivuze ko yari atijweyo mu buryo bwa burundu umva noneho rero hano ingingo ya 46 iti ingaruka zo kwimurirwa burundu mu rundi rwego rwa leta iyi ni ingingo ya 46 y'iteka rya perezida rivuga kuri stati yihariye y'abasirikare iragira iti kwimurirwa burundu kwimurira burundu umusirikare mu rundi rwego rwa leta biba impamvu yo kureka umurimo wa gisirikare bivuze ko Gasana kuva 2009 yinjira muri polisi ntiyari akiri umusirikare mu ngabo z'u Rwanda icyo kirakemutse
kirero kiraza gushimangirwa n'iki kiraza gushimangirwa n'ikindi cyabaye cyo kumwohereza mu kiruhuko kizabukuru mu kiruhuko kizabukuru nabwo yoherejwe yo nk'umupolisi nabwo yoherejwe yo nk'umusirikare iki nacyo kirashimangira ko ibijyanye n'igisirikare yari yarabivuyemo burundu hari hashize igihe kinini abivuyemo ubwo rero iby'amategeko byo ni ibyo ngibyo kubyerekeranye naho Gasana ashobora kubyerekeranye n'uko Gasana yatakaje stati y'igisirikare akaba ubu ngubu ari umusivile uburanira mu nkiko zisanzwe akaba yanafungirwa muri gereza zifungirwamo abasivile impamvu rero iyi case yagarutse cyane abantu bakayibazaho ahanini bishingiye n'ubwa mbere bibaye kuba umuntu afite ipeti rya general mu gisirikare akaba afite ipeti rya CG mu gipolisi akaba yari nayo igipolisi atangiye gukurikiranwa n'inzego ku byaha bisanzwe ahangaha rero niho umuntu akwiye ahera avuga yibaza abibazaga icyo kibazo ngira ngo barasubijwe nuko nguko Gasana kuva za 2009 ajya kuyobora igipolisi yaramaze gutakaza burundu icyitwa stati y'igisirikare aha icyagombaga kumufasha rero ahangaha cyari iki kugira wenda ajye gufunganwa n'abasirikare bagenzi be ko wenda ari naho umuntu abafunzwe mu buryo butandukanye akaba afite wenda n'abantu yisanzuraho bakoranye bagenda baganira bitandukanye nibya gisivile nuko wenda mu byaha yakoze hari kuba harimo umusirikare kuko itegeko rishyiraho inkiko za gisirikare ruvuga ko zira nkiko habaho urukiko rw'ibanze rwa gisirikare n'urukiko rukuru rwa gisirikare izi nkiko ziburanisha abasirikare bakoze ibyaha n'ibyitso byabo muri ibyo byaha kandi Gasana cyashinjwa cyo kwakira indonke aragishinjwa wenyine nubwo wayimuhaye nawe n'umusivile rwimbi n'umusivile ntabwo ari umusirikare ubwo rero nicyo cyari kumufasha akabonera mu kiko rwa gisirikare akaba yanafungirwa muri gereza za gisirikare kuba ari kubonera mu kiko rwa gisivile rw'ibanze rwa Nyagatare bisobanuye ko ntibishoboka ko yafungirwa muri gereza za gisirikare ntibishoboka ko yafungirwa muri gereza za gisirikare azafungirwa muri gereza za gisivile iyo taburaniye mu kiko rwa gisirikare ntiwanafungirwa muri gereza ya gisirikare ubwo rero kuba Gasana Emmanuel wayoboye igipolisi akaba mu nzego za DMI mu gisirikare mu myaka yabanje ya za 2000 akakora n'indi mirimo itandukanye yakwambara irozi ibiri mu maboko y'umucamanza umwe urukiko rw'ibanze rwa Nyagatare waburanishije kwifunga n'ifungurwa ry'agateganyo Gasana yasabye ko bamufungura Gasana yaburanye ahakana ibyaha asaba ko yafungurwa agakurikiranwa ari hanze kuko afite indwara zirimo za diabete n'umuvuduko n'izindi zidakira ariko umushinjacyaha nawe ati oya abwira umucamanza ati umugabo kubera inzego yakozemo zikomeye n'ahandi hantu agomba kumufunga dukurikije ko ibyo yakoze byamufasha kuba yatoroka igihugu ati kandi ikindi tegeko rivuga ko umuntu ushinjwa icyaha gishobora guhanishwa igifungo kiri hejuru y'imyaka ibiri ashobora akurikiranwa afunzwe cyane niyo ahakana icyaha ubwo rero urumva ko kuba Gasana Emmanuel yakwambara irozi biri mu maboko y'uriya mucamanza aburanisha rero urubanza rw'ifunga n'ifungurwa ku munsi w'ejo hari tariki ya 10 ukwakira 2023 ubwo kadutegereze turebe tariki ya 15 ku kwezi nibwo umwanzuro ufatwa nibwo urukiko rutangaza umwanzuro tukabona Gasana akurikiranwa ari hanze cyangwa tukabona Gasana mu iroza bitandukanye nuko byahoze katubashimire tubasaba gukomeza gukora subscribe gukanda like ugakunda iki kiganiro ugashyiraho n'ibitekerezo byawe munsi yahagenewe umwanya wanyu iki kiganiro kanagisangiza abandi batakibonye ukanze kuri share tukomeje kubifuriza kugira ibihe byiza na weekend nziza murakoze cyane.